byakomeye byayago none ngo byageze kubana ba Jay Polly ngo dore ko ari amafaranga yatamiye none ngo ataraye Umunyamakuru akaba n'umunyarwenya Ndahiro Tycoon ngo ya postinze screenshot y'amafaranga umuntu bitwa Nyarwaya Innocent aka Yagopo ndati yatamiye. What it is? Yatangazaga yuko ngo ayo mafaranga ari umudiaspora wayahaye yagongaje ashyikiriza abana ba Jay Polly mu miryango ye. Ngariko Tycoon akomeje gutangaza yuko ngo ayo mafaranga yaguye mugezeho ngo yaguye areba ubukene yifitiye ngo agahita yatamira. Abafana ntabwo bafunyizamo kwandikaho muri comment ngo uyu muvandimwe rwose ngo bakurikije uburyo yimutse ngo bazabikorera Odite kuko ngo yimutse mu buryo butunguranye ngo ku buryo bikekwa yuko rwose ngo ayo mafaranga ngo bamutamitse ngo ariyo yaba yarashyizemo ka esanse kamugejeje izo bita zambarara yihungira abantu bashaka kumugubanya. Nanone andi makuru turayakesha inshuti y'akadasohoka ya Brian bita Tesha ngo yagiye ku live za Godfather ari ivumbi riratumuka ngo yavuze yuko arambiwe abantu bamwima akazi bamuhora yuko rwose ngo ashobora kuba yirira abakobwa bagenzi be ngo kandi nawe yumvise ukuntu abahungu birahira ukuntu uncence y'abakobwa iryoha ngo nawe anabigerageje yumvise ikinyotera kirimo agumayo ngo ubu ngubu rwose ngo ari mu bantu bari kuri lisite y'abakobwa bagomba kurwanira n'abahungu ngo igitsina gore ngo ikinyotera kibayo ngo kiraryohara reka nawe ayiwe reka nawe ubuse aya mafaranga uyu muvandimwe yatamiye bita Yagoponda ati ni miliyoni zingahe bahungu cyangwa akananga namuzatsinda bari kumubeshyera reka ntangire mwiyumvire wasa byakomeye bantu banjye byakomeye uwitwa Tycoon Ndahiro yashyizeho screenshot igaragaza yuko hari amafaranga yakiriwe n'uwo bita Nyarwaya Innocent ariwe muzi nka Yago noneho icyabaye ni uko ngo yabashe kuba yayatamira kuko ntabwo yigeze agera kuwo yagombaga kugera kuko yari yagombaga kuba yafasha abana ba Jay Polly we yamuhaye rero ngo akaba ari mu diaspora akaba yavuze ati ngo Yago namuhaye amafaranga ngayahe umwana wa Jay Polly none ntiyamugezeho nibwo nkibimenya byakomeye arashaka ngo ufite umuntu witwa Tesha arashaka ngo afite ibintu ngo ashaka kubwira abanyarwanda ngo ariko ngo ashaka kubanga akundana ngo n'abakobwa ngo ariko ngo bariza ngo abantu bakamutuka we yashakaga kubivuga ikibazo cya Godfather numvishe ari nawe atadukunda ntabwo njye nanga abatinganyi we ntabwo turi abatinganyi turi abantu bakundana nyine bahuje n'ibyatareze njyewe mfite ukuntu mpindura ibyo bintu kugira ngo umubyeyi wambyaye anyishimire yumve ko ndi umwana yabyaye yishimiye yumva ashaka nkaba mfite ukuntu ndeka ibyo bintu nkavuga ni oke ibintu byo gukunda abakobwa bagenzi banjye reka mbireke nta muntu wishimira ko umubyeyi amwangana nta muntu wishimira kuba muri sosiyete bamujyanira inzara nta muntu wishimira kuba muri Kigali nta kazi afite kubera izo stafu ufite uko wabihindura ariko nta kundi kuntu ni kuno nyine umuntu aba yiyumva bro mujye mutwumva kabisa mujye mugerageza mutwumve kabisa DJ yaransengeye byaranze ngiye wewe ngo genda biwanu uraryoshye nicyo ngukundira umari inyota sha uri kumwe n'abapampe kirazira kwigunga ufite biwani yawe n'abakobwa be Kigali n'abahungu barayikunda cyane we ngiye wewe ngo genda biwanu uraryoshye nicyo ngukundira umari inyota sha iyi ikaba ari inzoga bita B1 ikaba ari inzoga isusurutse igitaramo ikaba mucyura buhoro ikaba ifite nyashi uburyo ifashe gakomeka gashyano kuri nyashi ihita wumva ikintu utuntu tw'utushagarira tugiye ikinyotera kabisa kiba muri wuncenti muyirangure iyi nzoga kuyinywa birenze ubusambanyi muyirangure muyikunde umuntu utayifite mu iduka rye cyangwa muri shopu agambana igihugu Sidikonze buturarenze ugira design zirenze printing na branding hanyuma tokapena iyi ikaba ari company bakaba bayita City Concept ikaba ari imwe muri company zikora akazi kayo neza cyane dore ko ikora ikintu cyitwa branding na printing igakora ikintu cyitwa gukora amatiadrop n'amabana igakora amakashi ikaba yandika ku modoka nka kwakuntu ushobora kubona imodoka yanditse ngo RBA cyangwa yanditse ngo RBC ikaba ikora noneho uriya kandi rero
wabonye hano handitse wenda ngo mu nyuguti nkuru ukabona handitse mu nyuguti nkuru nkaza handitse kuri Kigali Arena de Ben yenda kuzuza mwimi ukabona nyuguti zanditse ngo Kigali Arena za nyuguti za bura muri city concept barazikora ujye genda gaki ama 3 directors ama 3 directors buriya barayakora muri Kigali concept muri city concept rero mubagane baherere kicukiro centre babwire bakora makashi ama tia drop ibyapo ko bingana kosa amabana ama puro apo ibintu byose yego ni 0788 32 34 90 cyangwa se 0788 57 972 72 izere duherereye cicukiro centre munsi y'ikiraro kuri station ya engine kuri etage yawo ku ruhande yanditseho city concept hejuru ya kabiri yego yewe we yewe we yewe no no uri muri kanda njye ngumenye yuko igitaramo cya The Ben the Ben yego gukora The Ben we yamaze kurahira yamaze kurahira The Ben yavuze ati amaze kumva abantu bavuga yuko ngo bazabaze inkuta za arena abanda kumva ngo bazabaze bivugishwa bivugishwa sha yumva ngo igice nibicara avuga ati nibyo mwarabikoze tari ku gitama ngo cyari gitarateza The Ben ujabaye confirm itariki ya mbere yuko andre The Ben ahita duhubunana yego ariko The Ben ngomba kuza mfite umuco The Ben uramusi nibunana ariko ushobora kuza uriraho mwana wa mama niki wabwira abakobwa bazaza muri cya gitaramo bazaze badafite nyasha ndewe umukobwa ufite nyasha kuko umuco ngomba mfite kirahure urirwa mubi urumva ku ya mbere yuko andre The Ben azaza na Pamela kamera umate kujya gura na Pamela arabizi Nena babi mukanije nanga ni The Ben. Ngobaza kugura itike VIP. Ndendaga ni The Ben. Yego. Niba ushaka ko The Pamela yihindura ibitekerezo. Yego. Akabona indi bogare cyane. Kuri data iki moto uzamusiga. Yego. Yamezu kwambere. Yego. Azamusiga backstage. Bya confirmwe. Ubu muri city concept turimo tura printing ikintu cyose kitwa design kizakoreshwa muri mu gitaramo cya The Ben. Urumva? Kuyambere zo kwambere. Ubwo kandi The Ben agikorana n'umukire wanjye wa city concept. Banabyinjiye ngomba kugenda nkabere ku buryo ibyapa by'igitaramo cya The Ben city concept turi ku designing direct ma urumva ubwo kandi ndanabarabuye igiti cya VIP mbaga ngomba kandi bashagura na buri kantu na buri nguni twatwibere mu gitaramo cya The Ben narababwiye mana ngibi bintu iyo turi kubikora twebwe urumva nubwo mubona dukora kutu tuzuri sha turareba Genenze ko The Ben atanze Ndiko The Ben atanze. Arambwira ati n'umugore wanjye aragukunda ndavuga nti mwana we. The Ben yavuze iya baba we umugore wanjye aragukunda ndavuga nti. Ati ni hehe mukorera ni city concept ngo printing ibyapa byinuza yanjye byose. Ndavuga nti ndahakwereka muri city concept. The Ben ararinda kabisa. Ku ya mbere yo kwa mbere na 25 The Ben tutamubunana. Reka twinjire mu makuru re ibyo byarangiye ari kintu turi mu bivuga. Ko The Ben azuza rena sinza kukunda. Urumva? Ya ni show y'umuriro kabisa. Oya njye nakimunda ndakuruga. Oya no niba no no nimutaze no no niba mugira ngo ndawe. Njye njye njye. Ubuse mu buru bana aja hano nyine. Keza sako kiye. Njye zana aja hano tayi. Hawaye. Njye njye babimbwiye. Ukana niyo mahirwe kwereka The Ben ko njyewe. Ari njye The Ben pro. Yakanyangaje umugore. Yanyanganyije umugore The Ben. Kandi muri The Ben aho namwishimiye. Uravuga ati atiri ngufata. Ndaba bibereye muri nuza bang after bang bang after bang ati kore imiziki ari nkore imindi miziki ati The Ben kore imiziki ngo imiziki yego The Ben ugira umuco ngo nanye nkagirira The Ben ufite soso nkagiririmba The Ben ufite amatuza nanye nkagirira yego The Ben nzi kuririmba yego The Ben uyu wamamaza inzoga nka mama The Ben uranci The Ben ahita yiga orange orange ni tiger pro max niwe The Ben The Ben pro max Niba nitega nitega pro max. Niba yaririmbye ko nahindutse narimbye ndafashe. Bazumbwira ikiri The Ben nje ndi buri kandi. Bazumbwira ikizi. Ushuri buri kandi. The Ben. Hari mu bana. Buri kandi ushuri The Ben. Nje ndi The Ben pro max. No no rara katwigira ku makuru ya. Sawa rero baba we. Reka duhere. Reka duhere. Reka duhere kwa nyarwaye. Duhere kwa nyarwaye. Izi nkuru rero ninja kuzivuga njewe ntababeshe sinja nohoza. Njewe utumuntu azigira wowe ngo ahabwe inkuru ayikuye. Wewe ngo buri karungu uvuga ibintu bide. Nje sinja nohoza. Byabara muzimwe ndabivuga. Upfa kuba byaje kumbuga. Ngo nje byacyo. Kuzumbira. Eh nje. Ya baba we. Ngumuntu utwaye agoponda ati amakuru yamaze gutangazwa neza yuko ngo afashe amafaranga y'abandi yabana ngo umuryango wa Jay Polly bamuhaye ngo yabahe ngara yatanu
ariko bativuga nabageta umuntu muri kuvuga niyago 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 yago yago ponda ati tokoreka mazina iyi ati bombo yutinade ati wali pase uri pase uri pase ati yego sarikora wana wani yababa we kana wani Numunika yarane gesese anga kwimuka yimukanye abumva abafana yari mutse turababa. Yego. Ayimukana babaje mitima yabana waje ipuga. Atakami gaseko nkake. Ariko ndaje nkubwira yuko aya makuru yago tarabigice yavugaho. Ntabwo twamenye ngo birere he. Ari wowe warari amafaranga yabanda. Icyo wabivuga? Akorere kangubwira aho bigeze rero nubwo dukora urwenya aho bigeze nawe cyose urasanze ushobora kuba rwose ukora urwenya ubu buri abanyarwenya baravuze ngo ni ibigoryi kandi ngo barabiri none uri kumva umuntu yatabye amafaranga y'abandi ngagira icyo bivugaho aravuga iki yuko yari yari usanga iri se yemeza yuko amafaranga bayamuhereje ari indyogo yego we mubeshyira cyangwa ushobora gusanga wenda yaranamugezeho amafaranga yaramugezeho akanayatanga bamubeshye rero ubu nubwo uri kubona ndi kugenda ndopoka ropoka yego sinzi nayo amafaranga angana iki kandi wowe utegereje aba amafaranga bavuze yago yariye nangahe nakayabo kuba uri kosa amafaranga ashaka kuba ari nko muri miliyoni n'icumi nakayabo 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 ko amafaranga angahe nyine ngende jyangu ibaza amafaranga asaga ibihumbi ijana by'amanyarwanda ubwo niwe munyamakuru atangaje ariko yago yari ibihumbi ijana tayikuni I'm going to go to the house. Wenda ngabana baje pori batungwe bagira ikibe cyatunga none njye baze kugaba kumenyekera yuko ayo mafaranga atageze kubana baje pori reka nkubwire yego yago yago situvuga rumwe yego sinze nano kuvugira yago yego ariko yago ntaga ayo mafaranga yayari Nese ka mafaranga atageze kubana ba Jay Polly. Ni yageze kubana ariko ubwo nje bijya ari niba ko kari ibihumbi kimwe ibihumbi 3500 ibihumbi 100. Yego. Yarabyibagiwe. Ukora gufaranga ushobora kwakira. Na hono ukabyi. Oya ariko ukibagirwa amafaranga y'abantu. Ega buri ushobora kubita ibihumbi 100. Unayisuzuguye ariko muri ibihumbi 100 bikugeza mu munoki. Bivuyemo kigozi y'abana. Bivuyemo wenda n'inkweto zigeza muri singa y'abana. Ayo mafaranga yagombaga kuba yasahuye. Ibihumbi jana ira modoka ye ntibinwa furutanka ntinuzwe. Ira modoka ya gofurutanka ibihumbi jana ntibirenga. Yego. Nose yagwa ajya gufata amafaranga atanwe ata imodoka itananwa ngo nuzure akayabika koko. Oya ariko nyine buriya. Oya namwe mujya mushira mu gatiro. Yago nago mukunda arabisa. Ndabasi. Yago si mufana pe. Yago no kuba yararetse ibintu by'imizi cy'akabakore n'ibiganiro n'ibigire views. Ndabigarukaho. Ariko nanone yago muri kumubeshyera pe. Yago. Amafaranga unusu. Yago. Yago bure views abure n'ibihumbi. Aho bigeze maze kubona ko ari abantu batumwe. Bahangaye. Ari utwana ba ari utuntu twanga bahinduye uburyo bwo kumvuga. basigaye bohereza amapupetsi reba nkano kuri komenti zanjye nge urabona yuko aho uri parting that number one dede urabona yuko arakana ni video na posting ndi kuremba ku ndirimbo yanjye ndi kumwe na Kizito Pasi abantu baravuga ati imiziki yarakunaniye tugakora itabirira kwishe ko nange ndabyemeye pe koko hari abantu bashaka kuhakoresha puppets ngo barangize yago wacu yego urumva none se ukabona yuko Tycoon Ndahiro baba bamukoresheje Ndahiro singo mwango bamukoreshe n'ubundi Ndahiro ntabwo akunda yago Ndahiro nawe ari mu bantu yahunze nuza big time muri arimo se eh usubira wa muhungu wa muhunga mibiki ngo yagukore iki uriya
Hukuri chise na kwa yabandu ya kutangazi nguru kwa ribi hundi. Ako sugi ya ngura hando ya chizira chari hu. Wapi? Shanache ndi ndahiro na ise. Ake wazere kamugiri. Eko mburi ya lero? Iwa wazere kamugiri. Iwa za mamilio numunu vita ya kwa tanza kakore shubukwe bukinyo goya kakore vichi bjose. Yeko. Abo vita baba tipe ba nanutse baba tipe ba gufibi musanza kabare mera. Akare mera. Bapita na polo. Akare mera wa mugore umu nyonza kare mera. Ama farangu rumva ba diaspora ba ya jia hawa ya kajia hawa burudoga ya jia hawa ba pifu. Na melodi. Na ba melodi yosa jenda ayo. Arangize akabajeza kule vo ya kuhungi jogu kwa ribu mbizana. No kwa yangu ndamne mera. Ali kijamii jana jana kwa same day mera. Kali sse fakti. Fakti. Bahatu bo heresha lisse. Yema franga ya ba mo heresha. Handiso ya kuti vijos. Nyarwaya inosa. Nyarwaya inosa sene muno tuko nyarwaya inosa. Rekubungwa kakanya nuko bashira bakashira n'ibyangombwa ntago reka nkubwi. Na imeri ya imeri ya cyane. Ntago abyeme. Nange sindi ku rwego rwo kwana himuka kubera ibihumbi ijana. Yego. Ubwo se ni yago wabikora. Yagandusha ibintu byose reka ndo mavuga ni cyano mbivuga ndasa nibicere. Urumva? Yego. Ariko nkamubwire. Mushaka izindi mpamvu mukoresha zo kwanga yago ariko kuvanga ibihumbi ijana kwe. Yego. Mu mwanga ko kasiga akora indirimbo. Kandi mwarakunze ibiganiro. Eh. Umwaka kuko sigaye reka ibiganiro ntabibaye. Yego. Umwaka kuko sigaye yari ibiganiro bigabanyije. Eh, mu mwaka kuko yahunza urwanda. Yanabana nahunza urwanda. Yahunze abashaka kumugira nabi. Babanyamakuru. Yahungiye he none sari mu Rwanda. Nyine akura gahunza urwanda. Yahunze abanyamakuru bashaka kuba bamugirira nabi. Abahunzi cyo gihugu. Abahunzi. Ntabwo yahunze igihugu. Ego guhunga igihugu no guhunga. Muhungu wa ushaka kungira nabi ntabwo nabwo. Ari ese ni mu Rwanda. Naga ari mu Rwanda kuna gahunze urwanda. Yahunze iki? Ntabwo ushaka kungira rukaho. Ariko sutarurimo bite da. Ntabwo ari mu Rwanda ya. Ubu n'abantu bose batari mu Rwanda nukuva ko baruhunze. Oya. Nuko rero. Eh. Ubusa melodi yahunze iki? Murajya he kagiye gukora indirimbo na Waiki. Murajya he. None mwanze kumva imiziki. Murajya he ko yagiye gukora indirimbo na Waiki. Oh, mujye muvuga ibibi byayo. Muvuge ni ibyiza cyane mugetereje abana tubyemere. Yego. Muvuge tamwe bimogi tubyemere ko. Umutirisamu. Umutirisamu mubyemere. Muvuge ko itakanye umwana tubyemere ko mumenye ko agiye gusora n'indirimbo na wekipe. Ibyo mubimenye mu byandika. Oh. Nanga murajaye muri kanwe. Nanga yagurajya. Eka tumuye amaki. Eka tumuye indabozi. Kuri yo ndirimbo yana Waiki Benda. Ikibazo za bari kuvuga. Izaso. Izasoka. Izasoka kuza cyane gusanga ntisotse. Tugeme kacyeya tutegeze kizaso. Nuko twategereje Revixon. Yego. Revixon ngara mutegereje ngindege ngo yageze mu kirere. Ikora siriko. Ikora siriko. Igitaramo ngo yamagaye ngo yakoresha akantu ko kubwira igitaramo yiruka gukora ngo suwejo album runge. Yego. Yabwiraga Chrisize ngo Chrisize uranyibuka ko banyitayago. Yego. Chrisize tindakwibuka. Ati wibuka ibiganiro naguhaye. Ati nkabira na manager wawe tindabyibuka. Ati turasabwa kuza mu bitaramo none ngo akangaka na ka drop k'igitaramo. Yego. Ubabwiraho k'igitaramo ejo bundi kizaza. Chrisize atanga yibagirwa n'amatariki. Chrisize yumvise ibintu bitarimo amafaranga atangira kwibagirwa amatariki y'igitaramo cyangwa kizaza. Akajyabwa k'igitaramo kizaba ku ya mbere kuko kizaba kuri 2024. Kesi kizaba ku ya mbere z'ukwa mbere. Sinzi igitaramo. Cyatebe kizaba ku ya mbere z'ukwa mbere 2025 kubunana. Chrisize arongera abwira Revision ni wagwana. Hari Revision yaririmbye ibiki? Ntabwo mbizi. Ariko ngo Revixon ngo nanone ngo mbarara harahi yari kubwumbya cyarabaye yagafite igitaramo mbarara ni yago Stanley Revixon Revixon yatumiye yago ngazamuririmbire tubuze wenda niba yaramutumiye cyangwa se wenda yaramubwiye uzahabe yego ariko yago kumubwira ngo uzahabe bingana no gupafomi ngo yago ngo yava ataririmbye indirimbo ze yaguguhe iminota imujigano cy'amasaha 3 cyayo aba hari imindirimbo za yago ngisa kundi muziki yakunde muziki mayimo mu supporting nge nange reka nkubwire yego ubu aho bigeze aho bigeze abantu mutegura guca intege yago mumenye ko ntanjye agira mumenye ko atazazicika yego aho bigeze basi ni mu supporting urumva abure views akora ingoma zange kurebwa ibiki byose none kandi abantu muhari kandi muhari koko nuse murebye ibintu bya yago murapfa basi ni mu Ndiyagwe kangubwire. Nashaka yagazaje review. Nuna vuga ngo
nuna gerageza ukavuga ngo ngo yabuze views gerageza no ho uzubirebe ko yabuze views nawe basi mujye muza muje kura ko yabuze views nange ndaza nkabirebe ariko nkareba ho views zigenda No, None ara abantu bahaya amafaranga uwo mudije baba bavuga ati umuvuna moto twa mama amafaranga avuga ko atazareza mu kwambere ngako Agaweza mu kwa 12 ufuye ugasanga abantu rwose bari kuvuga ati abantu buri abantu babaye babi abantu barakaye uri uje ravuga ati rwose ndaburi iminsi ibiri ngo ntabaro bagunda kuza amafaranga ariko babonye urengejo iminsi ariko udapfuye Stem kesi na yagore. Stem kesi na yagore. Baba na iko abga tinjewe. Unzare kurindiri. Iko. Haga taire kuye nubundi ba mutu. Adi ana ire kura. Ni waje kuire. Rumba yagore. Oya huko stem kesi na yagore. Wako ya karafuka ting. Ndi pombe ndaire kuye. Iko. Rumba na kuye bomba ba nubapu. Iko. Kutaire kura kwa zavari binu jiza kupa mahoro ya yeye. Iko. Urena bantu basuka bisha kiri bintu bibicara yabeshe kagiye kure kura bomba ariko agasanga nayo yari ku akati yako wikina natwe yako wikina no rero reka kwinjira no uze kuri the ben na the dog star navuga no bagiye ku agata the ben waje samura urize aina hino kumbe the ben agiye kuvuga ibintu by'amashanga yakuru yavuga ku the ben ati the ben uridaje ati kuri rishanga na ariko reka nisabye the ben mraka kamwanya nisabye the ben Hazaza go siya seno nyo dusubiriremo go siya seno go sinabanya bana bayikunze cyane. Ariko zo babona tari umukuruze w'amaje. Umvas kuyagatu abwirano none neza kuyambereza kwambere. Bino no kujya 25 mu itaramo cy'a The Ben. Tuzakurira ishanga live. Vuta. Abazo ko ngushaze kuba ko njye The Ben atagira makano ku ishanga je nabiza. Reka. None reka tukugere reka tukugendere. Uwitwa Tasha. Umuntu ya kadasoka ya Brianne ariko tajya ngo dushire umuco ku inkuru ya yago nuko igihari nuko amafaranga twebwe nako twemeza ko amafaranga ashakwa yaratwaye ko amafaranga 1000 naga amafaranga yago yakwandavuriye ikindi ibyo bintu byo kuvanga nitumenye makuru yimbitse tuzababwira yego ariko njayo nambabwira aka kanya nuko yago nuko mu bitabo bitejeho cyane ninyera kubigarura nzaza mbibabwira yego umuvandimwe biubane na Brianne ngari kurira marira nkayo kwarika bamwe amazi imyaka nyakatekenge ngare umwana w'umukobwa imyaka 13 yimaze yego areba umwana w'umukobwa ngamaza kunguruka ngareba abakobwa bagenze ngamaza kunguruka ati byagenze bite abareba hehe ati abareba Biratumbagana birenze urugero. Muri yashaka kuba kungo bavuga ati kanaka namuri. Eh akumva? Akumva bahungu birirwa bavuga ko batamiye abakobwa. Yego, batakaye abakobwa. Akavuga ati atibe gukuntu cyakeza kiryoshye. Yego, we tibe gukuntu cyakanaka kiryoshye. Uno ngo bihuka. Ngo buri kano buri nguni bari n'imyenda ngo kibakwi. Eh. Aravuga ati mana yanjye we. Umwana ngo nawe yatamiye kuri naba. Ari igihe kigongo. Ngo yagiye kumva ibintu abahungu bamurushije. Yego, ngaheraye. Metangiye ngo yumva gusa. Yatangiye yumva gusa. Arangira ageza haravuga teka nkubwire. MC nari. Nakubeshe nubwo numukobwa. Nange nari abakobwa namva bararyo. Urumva. None zaho kwaza. Ugende ku magambo ya Tesha. Ubu wambwira ko se muhungu.
we yumva ubwigunyinyi rw'abahungu bisa ntago wari n'ubwambere wari wumva se abagore bajya ku isimba akavuga ati umugabo araryo nta mugore wagiye ku isimba akabwira sabeti sabe umugabo araryo bose rero baravangavanga neza ubu rero byabaze kurenga urugero ubu umukobwa ubwiye yuko umukobwa aryoha yumva ashaka kumva uburyohe bw'uwo mukobwa ahita ajya kumwumva noneho bimaze no kurenga n'umuhungu ubwiye yuko wenda umugore yabwiye umuhungu buryo umugabo araryoha avuga ati siriya mugabo aryoha ate ubu noneho tumaze guhura n'ikibazo yuko uteja we ikibazo gihari ni uko none ari kuvuga ati ngewe niba ari uko mu buryo abakobwa baryoshye narabyumvise abakobwa bararyoha pe ayongeraho ngo pe urumva ati ubu ngubu ibyo arimo aravuga aravuga ati abantu umunuka yuko nitamira abakobwa bagenzi banjye ati ko ari bagenzi banjye se ni bagenzi banjye turahise nkitamire mbere se ubu ngubu njyewe yarama numva rero ibi bintu kugira ngo tubice ture arakunda ko wabica ibi bintu byo kutumvikana nangize ntabwo ngo ujye guca abantu bashaka kwirira abantu njyewe barumva barumva buriya barumva semuhungu wajya kuvuga semuzute barumva semuhungu ni umugore semuhungu si umugore ni umugore barumva yakwihuza na kesha na tesha wiyumva nk'umugabo yego bose n'ubundi urumva wenda urumva batandukanyije ibitsina ariko bose urumva umwe yumva ukundi kundi wenda akagenda tesha akaba umugabo ariko semuhungu akaba umugore ariko sitiri bakabara urumva semuhungu yumva nk'umugore si tubikubujije pe gukomeza wiyumva nk'umugore na tesha yumva nk'umugabo ariko ni umukobwa si tubimubujije pe mwakihuriye bagahita bibanira aho bibera ikibazo rero usanga ngaho ngaho bahita bavuga ngo namanika namanika kandi bose umwe yiyumva nk'umukobwa undi yumva nk'umukobwa kandi siti kugira ngo wumve nawe uramureba akavuga ati semuri kikaba humurije ubu rero reka nkubwire rero iyo ubwiye semuhungu ngo ni umutinganyi arakubwira ati wapi njye ni umugore ni umusangirangendo oya reka dusangire turagenda turabigeraho njye ni umugore nkenera umugabo kuko ibyo bintu birumvikana niba wari umugore agakenera umugabo ubwo urumva wari umugabo ntabwo ari umugabo ku mugabo ikibazo ni uko mwebwe muhita mugenda mukabyinjiramo mukareba ibitsina byabo kandi ibitsina byabo ngo urirengagize urahumirira wowe ukumva ibyo akubwira ubikamera nka byari bya paditi mwumva ibyo mvuga ntimurebe ibyo nkora rero nanjye reka nkubwire yego kesha ndagushyigikiye nibyo uri umugabo yego turagushyigikiye yego ariko uzaze turarane yewe n'igitere oya oya njyewe oya njyewe rwose ndabyumva ndiniga ariko niba mwiyizera niba mwiyizera tuzararane kugira ngo mwabakobwa be mwigeze ngo muri abantu ngo muri abagabo abahungu baba babegereye yego yewe we umuhaye akanya yakuvuga nariyo nariyo se ibyo yabireba ngo mutega urubuga yabiko njyewe reka nkubwire kugira ngo mbyemere ko tesha ari umugabo azararinda nariyo urumva azararinda nariyo nariyo yabwa cya ntiwuzacya byemeza nariyo nariyo niyo mucamanza wanyu uzemeza nariyo bwa cya yaguhindura nariyo ngo umugore araryoha yabikumisha uburyohe ubwo uryoshye aba bakungu babiruka baba babera iruhande birirwa babereka ngo muramanika muha bushe uwo muhungu uramutse muraranye ibyo bintu kugira ngo wemere ko ubona ko akubona nk'umukobwa yagutami noneho ndagira ngo twihute kuko n'ubundi n'imvura iri kugwa urumva ndagira ngo dusezere abantu numva ibintu bikomeye oya tesha we umwanzuro we abantu bamuziza yuko yikundira abakobwa mumureke yikundira abakobwa bagenzi be n'ubundi icyo mva ni uko njyewe nta mukobwa uzamuha azamusayike ntugutereta se hari uwafata ku ngufu ndetse wavuga ese we afite imyaka y'ubukure n'umukobwa bazabahurira mufite imyaka y'ubukure none ariko hari ibintu yagarutse urayirumva kuko bafite rezo ngajya kwaka akazi muri resitora bakamubwira atari rero ndureba ibintu wambara nkabona ntabwo bakamutegeka kwambara oya baramureba bakavuga ati ibintu ntabwo byakabaze ibiguru byiza atesha afite naje kwirebera umwana babeshyira ngo ni umutinganyi nareba umutayi nareba amaguru nkanika ibyo bintu uri gusobanura kuraranye wabisobanura wansobanura uburyo nta mwana inyereka amadosi yego niba nayo ndakura nyereka amapombo amapombo mbere yinjira nakura burajyeho ariko
cyakora ari umuntu nyine uba byarahindutse bikakabya ugasanga akabona afite n'ubwanwa rwose afite n'amatuza aho urabonye wowe muri reyo niba ari muri reyo urabo harakabije nukuri ku imana ariko wowe ndashobora kuba ari umukobwa ndango ni umukobwa aranagenda wowe nakari ni umukobwa namwise umugabo yabye yagukubira abuye bizwi ry'abagabo oh yes urabo muri reyo bita ngo nde ura mwataka muri reyo yawa wowe uriyaba mwita keza boni fast oh yes Sorera turaje ngo tubabwe ko tubakunda turabishimira ako gasume kanje ukankire kunuza ndagira ngo babwire yuko kuya mbere zo kwa mbere durire kwa Deben dore kwa Deben mukaje turabwe kiri gitaramo nacyo muzajya mu kwa twebwe ibitaramo tuzababwira ivumbiri batumukireho